mbese urukundo ni impumyi. Abantu bakunze kuvuga ko urukundo ari impumyi, ariko umuntu abyitegereje hasi asanga urukundo atari impumyi. Ahari impumyi ni igitsina cyangwa n'amafaranga. Abasore benshi bakunze gushigukira umukobwa bakurikije imiterere y'umubiri, cyaba igihagararo, ubwiza, imvugo n'ibindi, ariko batibagije n'icyo bamukeneyeho cyane, ari nacyo cyatumye bamwegera, aricyo gitsina. Ibyo byose bitera ihubuka. Umuntu agahubuka atabanje kureba ibintu byose bizengurutse uwo muntu agiye gushaka kubana nawe. Ibyo ngibyo, iryo hubuka niryo rigeraho ngaho, umuntu akaza gusanga ataritegereje neza. N'abantu bakavuga ngo urukundo ni impumyi, ariko njye mpamya ko ari igitsina kiba cyaramuteye guhubuka, akifuza kuryamana n'uwo mukobwa vuba, ashira iminsi mike agasanga atamushaka. Ibyo amushakaho ari igitsina gusa. Ku bakobwa nabyo ibyo ngibyo bikunze kubaho. Hari igihe ahuburwa n'ubwiza n'igihagararo cy'umusore, cyangwa se n'amafaranga, cyangwa se n'ibyo amutezeho bindi yazamugira mu minsi iri imbere. Noneho yamara kugera mu rugo, ibyo ngibyo yasanga bidahari, akavuga ko urukundo ari impumyi. Urukundo ntabwo ari impumyi. Urukundo nyarukundo ntirujya ruba impumyi, ahubwo babivuga batyo. Iyo urukundo rutari urukundo, ahubwo hari ikintu runaka rwari rugamije, cyaba igitsina, amafaranga cyangwa ibindi, nyuma kiza kugira ngo bikabura cyangwa se bigahagwa.